Shalom mene data, nishimiye kubakira kuri YouTube channel yacu Glory to Glory International Ministries, aho tuganira ijambo nk'uko bisanzwe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo nk'uko imvura imanuka igatosa ubutaka, ni nako ijambo ryayo ridashobora gusubirayo ridakoze icyarizanye mu buzima bw'umuntu. Ubwo wumva ijambo, turasenga kugira ngo ijambo ry'Imana rigire icyo rihindura mu buzima bwawe, rigiye gusubirayo nk'uko ryaje, ahubwo rikiri icyo rikora ku buzima bwawe uyu munsi. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe, umugisha w'Imana. Mu izina rya Yesu turagushima kubw'umwanya mwiza uduhaye kugira ngo tuganire ku ijambo ryawe. Uyu munsi wari ufite mu bitekerezo byawe kandi wari uzi yuko uzabaho. Niyo mpamvu mwami turi aha ngaha kugira ngo turi kugira neza kwawe, tuvuge ineza yawe, tuvuge urukundo udukunda kandi tubone urwo rukundo uyimanifesta mu buzima bwacu. Mwuka wera uhawe ikaze kugira ngo uganze, reka ntaba ari jyewe mwana, ahubwo icyubahiro cyose kibe cyawe mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Ndabizi neza yuko uri hamwe natwe, uhagarara natwe, ukorana natwe kandi uri kumwe natwe kugira ngo icyubahiro gikomeze kwigaragaza cyawe muri twebwe ndetse no mu buzima bwacu. Ndasenga kubumva kugira ngo ineza yawe mwana ibaganze. Mwuka wera ukorere mu magambo makeya dufite yo kuganira kugira ngo mwami uhishure, wigaragaze, ukore ku buzima, hanyuma uhindure, ukore igitangaza muri uyu munsi. Turagushima, ni mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo dusenze, amen. Bahaye ikaze mu ijambo ry'Imana tuganira uyu munsi. Ndagira ngo tuganire ku buzima cyangwa se ubugingo buhoraho icyo ari cyo. Kenshi na kenshi dukunze kubona abantu hirya no hino bavuga yuko nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima. Yewe tukanamenya yuko hari ubuzima bamwe bazajya wenda ikuzimu mu muriro utazima, abandi mu ijuru. Denomination iyo ari yo yose cyangwa se ibyo abantu biringira hano ku isi, bumva yuko hanyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima, nk'uko hari n'abandi bumva yuko iyo ubuzima bw'aha ngaha ku isi burangiye buba burangiye nyine. So ndagira ngo jyewe noneho twinjire mu byanditswe turebe icyo ubuzima cyangwa se ubugingo buhoraho icyo busobanura. Turebe icyo ijambo ry'Imana ribivugaho, icyo bigukoraho uyu munsi, n'icyo byahindura ku buzima bwawe uyu munsi. Ndatangirira mu nkuru y'umugabo witwa Nikodemo, wari umuyuda ku gihe cya Yesu. Arangije agira aho aganiriza Yesu, arambwira ati ngo tuzi yuko uri umwigisha w'Imana ukomeye kandi watumwe n'Imana, nuko rero ngo tubwire niki umuntu yakora ngo kugira ngo abone ubwami bw'Imana. Impamvu nuko icyo gihe abayuda bizera yuko hari ubwami bw'Imana, yewe hari uburyo bwo kubana n'Imana. So ni muri ubwo buryo amwegera, yamubajije ngo tubwire niki cyatuma umuntu abona ubwami bw'Imana. Yesu mu kumusubiza aramubwira ati ukuri ndakubwiza ukuri yuko ntawe ushobora kwinjira mu bwami bw'Imana atabyawe ubwa kabiri. Sasa ibyo byasize Nikodemo mu bwenge bwe, ntiyabyumva, atangira kwibaza ibibazo mu by'ukuri logiquement udashobora no kwibaza, yewe wanakwibaza udashobora no kuba wageraho. Aravuga ati ese bishoboka bite umuntu yabyarwa ubwa kabiri gute, yakongera agasubira mu nda ya mama we akongera akavuka, ese byagenda gute? Nibwo Yesu yateruye amagambo mu kumusubiza. Ndagira ngo ho tuhasome, munyemerere, ni muri Yohana igice cya 3 ndahera ku murongo wa 6. Ambwira ngo ikibyarwa n'umubiri nacyo n'umubiri, n'ikibyarwa n'umwuka nacyo n'umwuka. Witangazwa nuko nkubwiye yuko bikwiriye kubyarwa ubwa kabiri. Umurongo wa 8 ngo umuyaga uhuha aho ushaka, ukumva guhuha kwawo ariko ntumenya aho uva cyangwa aho ujya. Ngo niko uwabyawe n'umwuka wese amera. Nuvuga ngo nk'uko umuyaga umeze utamenya iyo uva n'aho ujya, niko n'uwabyawe n'umwuka ngo amera. Umurongo wa 9 Nikodemo aramubaza ati ibyo byashoboka bite? Yesu aramusubiza ati ukaba uri umwigisha w'Abisiraheli ntumenye ibyo?
kuko yari umwigisha, yari n'umuyobozi. Arambwira ati ukaba uri umwigisha w'Abisirayeli ntumenye ibyo? Mu kumusubiza ku murongo wa 11 ngo ni ukuri ndakubwira yuko tuvuga ibyo tuzi kandi duhamya ibyo twabonye, nyamara ntimwemere ibyo duhamya. Yesu mu kumusubiza arambwira ati ntimwemere ibyo duhamya, kandi twebwe mu byo tubabwira ibyo twabonye, tubabwira ibyo amaso yacu yabonye, ibyo twabayeho, experience twagize nizo tubabwira. Murongo wa 12 ngo ubwo nababwiye iby'isi ntimwemere, nimbabwira iby'ijuru muzemera mute? Ngo impamvu yamubwiye ngo nimbabwira ibyo mu ijuru muzemera mute irasobanuka ku murongo wa 13 ngo ntawazamutse ngo ajye mu ijuru keretse umwana w'Imana wavuye mu ijuru akamanuka akaza mu isi. Ngo kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa. Iyi nkuru ya Mose ni igihe Abisiraheli bakoze ibyaha, hanyuma Imana ibahanisha. Mu kubahana inzoka zitera muri kampi yabo zitangira kubarya. Mose Imana imuha solution yo kugira ngo abo bantu bakire. Iramubwira ati kora inzoka yo mu muringa nurangiza uyimanike ku giti, hanyuma uyirebaho wese arakira. Kandi uwo munsi ngo niko byagenze, abarebye kuri iyo nzoka yo mu muringa yari imanitse ku giti bose barakiza, ariko abatarayirebye barapfuye. Ni ukuvuga ngo amakiriro yabo yari ari kureba kuri iyo nzoka yari imanitse ku giti. Yesu arambwira ati ngo kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, ngo ni nako n'umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa, ngo kugira ngo uwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Naho tugeze kuri ya topic nari ndi kuvugaho tuza kuganiraho. Yesu aramubwira ngo kugira ngo umwana w'Imana cyangwa se ngo umwana w'umuntu ngo akenewe kumanikwa nk'uko ya nzoka yamanitswe mu butayu, ngo nawe yakeneye kumanikwa, ngo kugira ngo uwizera wese. Inzoka yo mu butayu yakizaga abantu bitewe n'uko bayirebyeho, ariko Yesu ngo agomba kumanikwa ngo kuko ku murongo wa 15 ngo kugira ngo uwizera wese abone guhabwa noneho ubugingo buhoraho. Bibiliya y'Icyongereza ibyita eternal life, ni ukuvuga ngo life in eternal, nta gupfa, nta herezo, bwa buzima nyine butagira iherezo. Ndagira ngo aha niho hari ipfundo, ngo kandi nk'uko Mose yamanitse inzoka mu butayu, niko umwana w'umuntu akwiriye kumanikwa, kugira ngo uwizera wese abone guhabwa ubugingo buhoraho. Hanyuma umurongo tumenyereye twese n'abantu bo muri Sunday school bafashe mu mutwe ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, ngo kugira ngo umwizera wese ahabwe ubugingo buhoraho. Ubu bugingo nibwo nshaka ko tuza gusobanukirwa. Ese ubugingo buhoraho tubona gute? Kuko mu by'ukuri ubugingo buhoraho ni ubugingo butagira iherezo, ni ubuzima butagira iherezo, ni ubuzima butarwara, ni ubuzima budahura n'inzazane, ni ubuzima ni bwa buzima nyine abantu twese turota kuba twagira. Ni gute rero mu by'ukuri ubuzima buhoraho ni ubuzima umuntu yakwifuje kuba yagira mu buzima bwe? Sinyeka ko hari n'umwe utifuza kuba yagira ubwo buzima. Niyo mpamvu ahubwo none ikibazo cyagakwiriye kwibazwa, ni gute umuntu yagira ubwo buzima? Ni gute wabona ubwo buzima? Yesu aravuga ngo kugira ngo uwizera wese ahabwe ubugingo buhoraho. Ni ukuvuga ngo ubwo bugingo buhoraho buzanwa nuko twizera. Ariko se kwizera noneho ni iki? Kuko niba hari ikintu dukeneye kuba twahabwa kituryoheye muri ubu buzima, cyangwa se cyadufasha umuntu wese yifuza kuba yagira, hanyuma tukamenya yuko gitangwa no kwizera, ni na byiza yuko noneho tumenya uko kwizera ni iki. Ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Na kwizera ni iki twizera? Ngo kuko
Imana itatumye umwana wayo mu isi ngo guciraho abari mu isi hiteka, ngo ahubwo yabikoreye kugira ngo abari mu isi bakizwe na ahangaha niho kwihana gushingira, cyangwa se ubuzima bwo gusobanukirwa Imana bushingira. Nuko tumenya yuko Yesu ntago yaje muri iyi si azanywe no guciraho abantu iteka, ntago yamanutse avuye mu ijuru papasi yari kugira ngo akwereke sport, akwereke ibyo udakora neza, akwereke ibipfuye, akwereke aho utameze neza. No, ngo ahubwo ngo ku murongo wa 11 kuko Imana itamutumye, urebe n'Imana yamutumye, ngo ariko papasi yamutumiye ngo ntabwo kwari kugira ngo acireho abari mu isi witeka, ngo ahubwo yabikoreye ngo kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Ku murongo wa 18 ndakunda cyane ngo uwizera ntacirwaho iteka, bari kutamwizera amaze gucirwaho iteka kuko atizeye izina ry'umwana w'Imana w'ikinege. Ni ukuvuga ngo bishingiye mu kwizera umwana w'Imana w'ikinege, niho harimo gukira, niho harimo kudacirwaho iteka. Kandi uko kudacirwaho iteka ni nabwo bwa buzima, ni nabwo bwa bugingo buhoraho. Hanyuma ku murongo wa 19 bagasobanura uko gucirwaho iteka uko gucirwaho iteka nuko ngo ni umucyo waje mu isi, abantu bakunda umwijima kurutisha umucyo babitewe n'ibyo bakora bibi. 20 ngo kuko umuntu wese ukora ibibi yanga umucyo kandi ntaza mu mucyo ngo ibyo akora bitamenyekana, ngo kugira ngo ibyo akora bitamenyekana, ariko ukora iby'ukuri niwe uza mu mucyo ngo ibyo akora bigaragare yuko byakorewe mu Mana. Ubugingo buhoraho, premièrement reka tuvuge ngo ni iki? Ubuzima buhoraho ni iki? Mu Kigiriki ubuzima cyangwa se ubugingo buhoraho ndikubwita ubuzima ko muri Bibiliya y'Icyongereza bavuga ngo life eternal, life, ubuzima, ubugingo buhoraho. Ubwo buzima rero mu Kigiriki ni zoe life, cyangwa se ubuzima bwitwa zoe. Ubwo buzima bwa zoe ni ubuzima bw'Imana. Ndasobanura ni ubuzima bw'Imana gute? Urabona hano turi mu isi dufite ubuzima butandukanye, abantu bize murabizi bugiye butandukana, ubuzima bugenda butandukana kuko abantu tugira ubuzima bwacu kuko tubaho nk'abantu. Ubwo buzima bw'abantu bwitwa abantu nyine. Noneho hakabaho ubuzima bw'ibikoko biba mu mazi, ubuzima bw'ibikoko bigendera ku butaka, ubuzima bw'ibikoko bigendera mu kirere. Uko ubwo buzima bugenda bumeze biterwa n'imiterere y'icyo kinyabuzima nyine. Ni ukuvuga ngo umuntu afite uko ateye, ararya, araryama, afite ibintu runaka by'ibanze aramutse abuze mu buzima bwe adashobora kuba yabaho cyangwa se apfa. Ni nako n'amafi yo mu nyanja aramutse akuwe mu nyanja yapfa. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwayo buri hehe? Buri mu nyanja. Kandi ubwo buzima bushingiye aho nyine. Na ubuzima rero turi kuvuga cyangwa se ubugingo buhoraho mu Kigiriki bwitwa zoe, ni ubuzima bw'Imana, nibwo butuma Imana iba Imana. Imana tuyita ko ari Imana y'iteka n'Uwiteka, niko biritubwiye. Kuba ari Uwiteka bituruka muri ubwo buzima bwayo. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwayo ni uko idapfa, ni uko itarwara, ni uko itajya yibeshya, ni uko itabeshya, ni uko yera, ni uko ikomeye, ni uko ihambaye, ni uko izi byose, ni uko imenya byose, ni uko ibera hose icyarimwe. Ubwo buzima rero nibwo turi kuvuga hano uyu munsi, ubuzima buhoraho. Na Bibiliya iravuga ngo kugira ngo umwizere ahabwe ubugingo buhoraho.
ahabwe buno buzima bw'Imana. Ni ubuzima buri wese yagakwiye kuba yifuza muri ubu buzima bwa none. Kugira ngo ubugereho rero, solution ni imwe, no kwizera. Kandi kwizera Yesu ni ubuzima bw'Imana. Iyo ubwakiriye mu buzima bwawe, ntushobora kuguma uko wari uri. Ubuzima bwawe burahinduka, ntubukiri wa wundi. Nibyo Paul yavuze, aravuga ngo nabambanywe na Kristo, ariko ndiho, ngo nyamara si uriho, ahubwo ni Kristo muri jye. Ibyo nta handi wabibona usibye mu gusobanukirwa ndetse no mu kwizera, kuko kwizera wizera Yesu wapfuye, wabambwe, hanyuma muri uko kwizera ukabambanwa nawe, ukazukana nawe, hanyuma ntubukiriho, ahubwo ubuzima bw'Imana bukaza gutura muri we. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo kuko yashimye yuko umwuzuro wose w'Imana uba muri Kristo, hanyuma uwo Kristo akaza gutura muri wowe. Ubwo nibwo bugingo buhoraho. Ndagira ngo dusome mu Befeso igice cya 2. Kuko ubwo bugingo buzanwa no gukizwa, buzanwa no kwizera, kandi uko kwizera Yesu niko gakiza ka muntu. Ku murongo wa mbere niho mpera w'igice cya 2 cy'Abefeso, ngo namwe yarabazuye mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu, ngo ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'iyi si, mugakurikiza umwami utegeka ikirere, ari wo mwuka ukorera mu batumvira. Ngo kandi natwe niko twahoze muri aho, dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza, tugakora ibyo kamere n'imitima byacu byishakira. Ngo kandi kubwa kavukire yacu twarabo kugirirwa umujinya nk'abandi bose. Biriya y'Icyongereza, biriya y'Ikinyarwanda iravuga ngo yarabazuye ubwo mwari mupfuye, ariko biriya y'Icyongereza igaragaza yuko ngo you were dead, mwari mwarapfuye. Ngo kubwa kamere ndetse n'ibicumuro byanyu, ubwo mwakurikiza umwami utegeka iki kirere, ari naho natwe twese twahoze dukora ibyo twishakiye. Ku murongo wa 4 biravuga ngo ariko Imana ngo kuko ari umutunzi w'imbabazi, yaduhinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze, ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, ubu nibwo bwadukijije. Ndagira ngo nsobanurire aya magambo. Mu itangiriro tubona aho byose byatangiriye. Imana irema Adamu na Eva. Adamu akora icyaha, tugenda tubimenya muri histoire twagiye tubyiga. Amaze gukora icyaha, Imana imuhanisha gusohoka muri Edeni, ndetse no yirukanwa muri Edeni kubw'icyaha. Hanyuma hari effet cyangwa se hari consequences zaturutse mu gukora icyaha, cyangwa se muri Adamu kutumvira Imana. Izo effet Imana yarambwiye ngo nujya kuri iki giti no gupfa uzapfa. Hanyuma kubwo nyine ubwo gushukwa aremera, ararya, birangira akoze icyaha, Imana iramwirukana. Ariko mu guhana Imana itanga solution. Iravuga ngo mugore iri guhana ihana inzoka, irebera ngo guhera uyu munsi uzajya ukuruza inda hasi. Ihana umugore, iramubwira ngo uzajya ubyara bikugoye, ubabaye cyane. Irangije ibwira umugore n'inzoka, iramubwira ngo nshize urwango hagati yawe n'imbuto yo muri uyu mugore, ngo uzayishuna ku gitsinsino, ariko nawe imbuto ye izagukandagira iguhonyere umutwe. Ihana na Aburahamu, iramubwira na Adamu, iramubwira ngo kubera ibyo wakoze, kubera ko wumviye umugore wawe, wazaniye ubutaka kuvumwa, niyo mpamvu uzajya urya ari uko wiyushya akuya, cyangwa se stress, umaze kugira stress nyinshi. Na ubwo buzima rero kugira ngo buhinduke, urumva ubwo buzima bwabaye extrait, bwaturutse mu kutumvira Imana. Ari naho Bibiliya ivuga ngo umuntu yahise apfa, ntiyapfuye mu bigaragara,
kuko umuntu agizwe n'ibice bibiri nako bitatu: umwuka, ubugingo ndetse n'umubiri. Umubiri niwo tumenyereye, abantu turawuzi cyane, niwo twirirwa tugaburira, niwo turyamisha, tuwitaho, turawambika, abagore bawusiga inzara, bakora imisatsi n'ibindi. Uyu mubiri turawuzi cyane, tuzi ibyawo, tunawitaho cyane. Ubugingo rero niho wa muntu w'imbere ari. Uwo ninde? Niho ibitekerezo byawe biri, niho amarangamutima yawe yibera. Iyo umuntu akubabaje ukarira, ntugire ngo hari ikindi aba yakoze kuri wa muntu w'imbere, aba yakoze umuntu ziba, ni naho n'ibitekerezo biba. Kandi nk'uko tugaburira uyu mubiri ukarya kugira ngo ubashe gusavayivinga, kugira ngo ubashe kubaho, ni nako n'ubugingo nabwo tubugaburira. Yego, turabugaburira. Abantu bibwira yuko ushobora kumbaza ngo Eli, uri kuvuga iki? Tubugaburira gute? Ntabwo tubugaburira ibiryo nk'ibyo turya kuri uyu mubiri, ariko tubugaburira information duhereza ubwenge bwacu, ibyo twinjiza mu bwenge bwacu, nibyo bigenda bikatugira background, aho twakuriye, aho twabaye. Niyo wagenda agashepinga wa muntu w'imbere. Niyo mpamvu ujya kumva ngo bamwe babazwa n'ibi, abandi ntibabazwa n'ibi, kubera ko babaye shaped ahantu hatandukanye, byatumye bagira n'amarangamutima agenda atandukana. Hakaba noneho umwuka, aribo abantu batagenda basobanukirwa cyane, ari nabo navuga ngo wapfuye umunsi Adamu yakoraga icyaha, akazanira yewe n'inyoko muntu yose gupfa. Nta handi ni wa muntu w'imbere, ni wa muntu ubeshwaho no gusabana n'Imana. Uyu munsi ubushakashatsi bugaragaza yuko abantu bafite ibintu byinshi, bafite amafaranga, twavuga bafite ubuzima bwiza muri iyi si, aribo bantu ba mbere bari miserable ku isi. Na wabyibaza ukibaza, bishoboka bite yuko umuntu yaba afite ibyo akeneye byose, afite aharara, afite ibyo kurya, afite amafaranga, ariko bikananirana still umuntu akagira stress, bikarangira bamwe baniyahuye? Bishoboka bite? Bikwereka yuko wa muntu hari aho atagera, hari void afite muri we idashobora, hari inyota afite muri we idashobora guhazwa n'ikindi usibye n'Imana. Niho Bibiliya ivuga ngo rero ngo kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi, yabonye yuko ubwo buzima buri miserable, ubuzima bwo kwiyomora kuri yo budakwiriye. Hanyuma ku murongo wa 5 w'Abefeso ngo kubw'urukundo rwinshi yadukunze, ubwo twari dupfuye tuziba ibicumuro byacu, ubuntu nibwo bwaducishije. 6 ngo nuko ituzurana nawe, itwicaranya nawe mu buryo bwo mu ijuru, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Turi muri Kristo Yesu. Sinzi niba mwabyumvise. Ngo nuko ituzurana nawe, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Iyo part iyo mu buryo bw'umwuka, cyangwa se umwuka wawe, iyo wakiriye Yesu, iyo wizeye umwami Yesu, nta kindi gikizwa, nta kindi gikorwaho, ni umwuka wawe ni uzuka. Niyo mpamvu uzabona iyo wakiriye Yesu, cyangwa se iyo umaze gukizwa, iyo umaze kwatura yuko Yesu ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, uzabona ntacyo uhindukaho physically, ntabwo ubyibuha, unanuka, uwo mwanya nta kiguhindukaho, usibye amahoro yo mu mutima nayo azanwa nuko wa muntu yazutse, yabaye muzima. Nta yindi experience ugira mu bifatika hano hanze ushobora kubona. Niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo yaratuzuye, itwicazanya nawe mu buryo bw'umwuka. Uyu munsi abantu bose bakiriye ubuzima bw'Imana, ibyanditswe biravuga ngo bicaranye nayo mu buryo bw'umwuka. Ni ukuvuga ngo umwuka wabo uri hamwe n'Imana, bicaranye n'Imana mu buryo bw'umwuka. Ngo kugira ngo murebe impamvu yabikoze ibi ngibi,
kamere ku murongo wa 6 nanone ngo ituzurana nanone itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka, ngo turi muri Kristo Yesu. Uwizera Yesu wese ahita ajya muri Kristo Yesu. Na iyo uri muri Kristo Yesu uri mu mwuka, mu buryo bw'umwuka wicaranye nawe, ngo kugira ngo mu bihe bizaza izerekane ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose itugirira neza muri Kristo Yesu. Na muri Kristo Yesu ni itugirira neza, hanyuma ibyo ngibyo Bibiliya iravuga ngo bikatwereka neza ubutunzi bw'ubuntu bwayo uko bungana. Bikavuga ku murongo wa 8 ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ngo ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana. Amen. Ngo ntibyavuye kuri mwe. Urebe agakiza dufite ukuntu hanze cyangwa se dufite ukuntu abantu bagenda bagasobanura bitandukanye, ariko iki byanditswe bivuga nuko agakiza atari ikintu cyo gukorera. Munyemerere mbivuge mbashoke, ijuru ntabwo turikorera, ijuru ntabwo ari ikintu dukorera, ntabwo ari ikintu duharanira, ahubwo ijuru ni impano. Kuko Bibiliya iravuga ngo mu buryo bw'umwuka twarakijijwe, yewe twicaranye nayo. Nuvuga ngo ijuru ntabwo ari ahantu tuzajya, ijuru ni ahantu turi. Iyo wizeye Yesu ubyarwa ubwa kabiri, nibyo Yesu yasobanuraga, aravuga ngo uwapfuye upfa kuri iyi si, upfa kuri ubu buzima, hanyuma ukaba undi muntu mushya. Nibyo Yesu yavugaga, ari kuvuga ngo kuvuka bwa kabiri se ni iki? Nikodemu byaramucanze, we yibwira yuko ari gusubira mu nda ya mama ukongera ugasohokamo, ariko kuvuka ubwa kabiri, gukizwa niki? Nta kindi nuko wemera yuko Yesu yapfuye, hanyuma muri uko gupfa kwiwe wapfanye nawe. Ubwo Yesu yari ari ku musaraba, ntabwo yapfuye wenyine, ntabwo yabambwe wenyine, ahubwo nuko wemera yuko yaje akabaho ubuzima bwe bwose, akabaho ibyo yabayeho hano mu isi, atabibaho kubwe ahubwo abibaho kubwa. Ubuzima bwose yarabufashe, ibyaha byawe byose arabifata, gutsindwa kwawe, ibyakunaniye byawe byose arabifata, abishira mu mubiri we, arangije arapfa, apfa rubi, aramanikwa, ngo kugira ngo nkuko ya nzoka yamanitswe, ngo kugira ngo abamwizera nkuko ya nzoka yamanitswe, abayirebagaho bagakizwa, nawe numureba, numwizera, nureba kuri we ukizwe. No kuvuga ngo agakiza si ikintu dukorera, agakiza si ikintu duharanira, ijuru si ikintu ushobora gukorera, ntabwo ari ahantu tuzajya, ni ahantu turi iyo tumaze kwizera Yesu. Ni position Imana idushiramo iyo tumaze kwizera umwami Yesu, hanyuma tukakira akagakiza. Akagakiza rero Bibiliya yatubwiye ku murongo wa 8 ngo mwakijijwe n'ubuntu. Nugira ngo abantu basigaye bavuga ngo ubuntu ntibukibaho, ngo ibintu byose ni kula kulipa, ngo ikintu cyose ugomba, niba ukeneye ikintu hari icyo ugomba gutanga. Ariko Yesu we yarabirebye abona ngo kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi. Sinzi niba twabyumvisha abantu, kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi. Urebe, ntabwo yabikoze kuko hari icyo twayihaye, ntabwo yabikoze kuko hari ruswa twayihaye, yewe ntiyabikoze kuko twari beza, ntabwo twari beza, twari babi. Bibiliya tubwira ngo yadusanzwe mu ivata twigaragura mu byaha, idukuramo, iratweza. Yewe tunabiririmba mu ndirimbo ya Mbonyi ngo iratweza, iratubabarira, ikiruta ibindi iduhereza n'ubugingo. Nge niko nyizera, yaduhaye ubugingo. Na ubwo bugingo urebe ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera. Ngo ni impano y'Imana. Nuvuga ngo agakiza cyangwa se ubugingo buhoraho, ubu bugingo bw'Imana, mu by'ukuri iyo umuntu akeneye ikintu cyiza, nk'uko nabibabwiye, hari ikintu guzi uba ugomba gutanga. Ariko Imana yo ntiyashizeho ikiguzi, ahubwo yo yabaye ikiguzi kugira ngo tubone ubwo bugingo buhoraho. Yatumye Yesu. Nibyo twabonye mu ijambo ry'Imana rivuga ngo kuko ngo Imana itamutumye ngo kugira ngo aciraho abari mu isi iteka, ngo ahubwo yamutumye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Ngo nuko rero ngo mwakijijwe n'umuntu kubwo kwizera, ngo ntibyavuye kuri mwe, ngo ahubwo ni impano y'Imana.
umurongo wa 9 ndawukunda cyane, kuko hari igihe twumva ibi bintu, hari igihe twumva ijambo ry'Imana naho tukavuga ati yego nibyo koko Eli, ibyo uri kuvuga turabyumva, ubwenge bwacu birajyamo, ntibyavuye kuri twebwe, Yesu kuba yaraje ntibyavuye kuri twebwe, ariko hari ibyo noneho tugomba gukora, hari icyo umuntu agomba gukora noneho ngo kugira ngo abashe kuba umukizwa. Ariko ibyo ntabwo ari ukuri. Impamvu ku murongo wa 9 haravuga ngo ntibyavuye no ku mirimo, ngo kugira ngo hatagira umuntu wirarira. Haleluya. Ngo ntibyavuye no ku mirimo, ntibyavuye ku mirimo itegetswe n'amaboko, kuri bya bintu abantu bibwira yuko bagakwiye gukora, kuri bya byaha. Oya, Yesu yadukunze turi mu byaha, Yesu yadukunze turi abasambanyi, Yesu yadukunze yadukunze turi babi, adukunda cyo, adupfira atyo kugira ngo aduhereze ubwo buzima, na ubwo buzima nibwo noneho butubashisha kugendera muri bwa buzima bushya. Iyo twakiriye Yesu dupfa kuri wa muntu wa kera, tukaba turiho bazima ku muntu mushya noneho ukora noneho imirimo myiza. Ni ukuvuga ngo ntabwo dukora kugira ngo dukizwe, ahubwo dukora kuko twakijijwe. Amen. Ntabwo dukora kugira ngo dukizwe, ntabwo dukora kugira ngo twakire agakiza, ntacyo dukora kugira ngo tugire ubuzima bw'Imana cyangwa se kugira ngo tuzabone ijuru. Ntacyo. Ahubwo tubaho ubuzima, dukora imirimo myiza kuko hari uko twaba, kuko hari ubuzima twakiriye, kuko hari uburyo twahindutse mu buzima bwacu. Ngo ntibyavuye no ku mirimo, ngo kugira ngo hatagira uwirari, ngo kuko turi abo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Hehe, muri Kristo Yesu. Ngo turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Nukuvuga ngo Imana yari ibizi yuko hanze ya Kristo Yesu ntabwo ushobora kugira imirimo myiza. Uko wakwitwararika kose, uko umuntu yapresuminga mu bitekerezo bye, mu mbaraga ze, uko yagerageza kose gukora ibyo ashoboye byose kugira ngo agire bwa buzima, kugira ngo abashe kuba yagera kuri wa mwuzuro w'Imana, ntabwo byashoboka, ntashobora kuba yabigeraho, ahubwo ni impano y'Imana. Na iyo mirimo ikaba resulta cyangwa se ikaba ikintu twakira nyuma yaho tumaze kwizera. Ngo ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira uwiyazirira, ngo kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Hanze ya Kristo ntushobora kugira ya mirimo yo mu bumana, kuko iyo ukoze icyaha, Bibiliya iravuga ngo iyo ukoze kimwe uba ukoze byose. Nta muntu ku isi mu babayeho, mu bariho ndetse no mu bazabaho, wigeze abaho ubuzima bwe bwose adakoze icyaha usibye umugabo umwe, Yesu. Yohana yahameje ibye aravuga ngo ntiyigeze amenya icyaha. Petero aramuvuga aravuga ngo ntiyigeze akora icyaha, ngo muri we ntihari harimo icyaha. Na uwo nguwo utarigeze kumenya icyaha, utarigeze gukora icyaha, muri we hatigeze hageramo icyaha, niwe wenyine bishoboka yuko iyo twinjiye muri we iyo twinjiye muri we, muri Kristo Yesu, imirimo myiza niwo tuyisanga. Ntibishoboka yuko ugira imirimo myiza hanze yiwe. Ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira uwirarira, kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Hanze ye ntibishoboka, hanze ye nta byiringiro bihari, hanze ye ntushobora kubaho ubwo buzima buhoraho, hanze ye hari akababaro n'amarira no gukubitwa ku isi. Ntibishoboka kabisa. Kuko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, ngo Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Haleluya. Ngo kugira ngo tuyigenderemo, ni ukuvuga ngo ni ubuzima idushiramo, ikatubwira ati byose narabirangije, nabaronkeye ubugingo buhoraho, noneho mufate ubwo buzima mwahawe mu bugenderemo. Nk'uko umwana avuka kuri iyi si atazi kugenda, ariko kuko afite amaguru, kuko ari muzima, kuko afite amaboko, kuko afite ubuzima muri we bw'ubumuntu, agenda yiga noneho uburyo agendera muri bwa buzima. Ni nako Yesu yatubwiye ngo turabo yaremye ituremeye imirimo
myiza muri Kristo Yesu. Ni ukuvuga ngo iyo ubaye muri Kristo Yesu uba ugize bwa buzima, uba uhawe abilite, uba uhawe ubushobozi bwo kuba noneho wabasha kugira ubuzima bw'Imana, wabasha kugendera muri bwa buzima bw'Imana, muri zoe y'Imana. Ni ukuvuga ngo uburyo bwonyine bushoboka ni muri Kristo Yesu. Ndongera mbigarukeho ngo ntibyavuye ku mirimo kugira ngo hatagira uwirari. Ndarangiza mbashoka, ndasozereza ku cyanditswe kiri mu Bagalatiya igice cya 2, ari naho tuzakomereza ubutaha. Abagalatiya igice ni cya 2, turasoma ku murongo wa 20 kugeza ku 21. Ndagira ngo iyi ide yo kumva yuko bidaturuka kuri wowe uyumva. Agakiza ntandi gashingiye ku kwimenya, kumenya yuko inyoko muntu yananiwe, abantu twarananiwe, ntidushobora kugira icyo twakora cyabasha kudukiza usibye kimwe: kwizera umwami Yesu. Uko ngo Imana itamutumye gucira abari mu isi y'iteka, ahubwo yamutumye kugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Ijambo ry'Imana riravuga ngo ku murongo wa 20 nicyo cyanditswe rero nakotinze ngo nabambanywe na Kristo, ariko ndiho, nyamara si uriho, ngo ahubwo ni Kristo uriho muri njye. Ibyo nkora byose nkiriho muri uyu mubiri mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Urebe ni bya bindi twavugaga, yari bizi yuko imirimo myiza, ubuzima bwiza nta handi twabukura ni muri Kristo Yesu. Nibyo Paul yasobanuraga abwira Abagalatiya, aravuga ngo yewe ngo nibyo nkora byose muri ubu buzima mbikoreshwa no kwizera uwankunze akanyitangira. Umwana wawe umurongo wa 21 ndawukunda cyane. Ndagira ngo ubutahane ubugumane mu butwe, niho tuzahera icyumweru gitaha, ngo simpindura ubusa ubuntu bw'Imana, ngo kuko niba gukiranuka kuzanwa n'amategeko, Kristo aba yarapfiriye ubusa. Tout simplement Paul icyo avuze hano ari kuvuga ngo ubuntu bw'Imana bwa bindi twasomye, ngo ubuntu nibwo bwadukijije, ngo kuko Imana n'ubutunzi bw'imbabazi byatumye itanga Yesu kugira ngo tuzuranwe nawe. Ubwo buntu Imana yatugiriye ikabiduhereza nta kiguzi dutanze, ikabiduhereza ari ntacyo dukoze, ari nta meri tugize, nta kubimerita. Nibyo Paul avuga ngo ubwo buntu simbuhindura ubusa. I do not take it for granted. Ngo simpindura ubusa ubuntu bw'Imana, ngo impamvu ni yingi, ngo nuko ngo kuko gukiranuka niba ngo kuzanwa n'amategeko, Kristo aba yarapfiriye ubusa. Ndagira ngo utahane iki gitekerezo, ni iyaba gukiranuka cyangwa se kujya mu ijuru cyangwa se kubona Imana cyangwa se kubana n'Imana tubiheshwa nuko twakoze imirimo myiza, tubiheshwa nuko hari amategeko y'Imana, ya mategeko 10 ari muri Bibiliya cyangwa se n'ayandi, n'ubuzima bwiza n'ibindi. Niba tubiheshwa n'ayo mategeko, ndagira ngo nkubwire ngo Kristo aba yarapfiriye ubusa. Ndagira nawe none wibaza, ese Yesu yapfiriye ubusa? Ese Yesu yaje muri ubuzima apfa kugira ngo birangirire aho nyine? Uko reka nkubwire, iyaba bishoboka yuko umuntu ahabwa ubugingo buhoraho, bwa buzima bw'Imana twari turi kuvuga, iyaba bishoboka yuko umuntu abuhabwa n'imirimo cyangwa se no uko gukiranuka, uko kwera, cyangwa se ubwo buzima bw'Imana, kuko erega ubwo buzima muri bwo bufite gukiranuka, muri bwo bufite kwera, muri bwo bufite kutarwara, bufite ubuzima buhoraho. Ubwo buzima niba mu by'ukuri byasabaga yuko abantu bakora imirimo kugira ngo babugire, aho Yesu ntiyari kwigumira mu ijuru, abantu tugakora imirimo twazabishobora tukagenda. Ariko I bet niba Yesu yaraje nuko hari impamvu, niba yarapfuye nuko hari impamvu. Ubutaha tuzaba turi kuganira, ese ubwo buzima ni gute tutahindura ubusa ubuntu bw'Imana, ahubwo tukabaho ubuzima turi conscient y'umurimo wa Yesu,
amategeko ni iki? Ese amategeko amaze iki? Ibyo byose tuzabiganira kugira ngo niba aho uri utizera umwami Yesu, uyu munsi ukaba ushaka kumuhereza ubuzima bwawe, ukaba wumvise ukozweho n'aya magambo twaganiriye muri wowe, ukavuga ngo Eli, nanjye ndabizi, nanjye simwizera, nanjye ndabizi, ahari ngerageza kubikorera ariko noneho umenye yuko ntacyo nkeneye gukora. Narinzi yuko hari ibyo nkeneye kubanza kureka kugira ngo nzamugereho, kugira ngo nzagere kuri ibi bintu, ariko noneho umbwiye yuko ntacyo nakora, ahubwo icyo nkeneye ari ukwizera. Uyu munsi ndagira ngo mubwire ngo Yesu ni wowe yaje kureba, yaje kukureba ukimeze gutyo, yaje kugushaka ukimeze gutyo, ntakeneye kuhinduka kugira ngo agufate, akeneye kuza ukuri. Ubu akazi ko guhinduka nakiwe, niwe uzaguhindura. Niba uri muri abo bantu uyu munsi ukaba uvuga ngo ndashaka guhereza ubuzima bwanjye Yesu, nyemerera usubire muri aya magambo uvuge ngo mwami Yesu, uyu munsi ndagukunda, ndakumenye, ndakwakiriye mu buzima bwanjye kugira ngo umbere umwami n'umukiza, unkize ibyaha byanjye. Guhera uyu munsi ndi umwana wawe, mbaye mushya, mvutse ubwa kabiri mu izina rya Yesu. Natuye kuri umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze, amen. Mwene data, niba wasenze iryo sengesho uyu munsi, kari mu bwami bw'Imana, uri umwana w'Imana iteka. Ntuzongere kwiheba, kuko impamvu yaje ngo ni ukugira ngo adaciraho abari mu isi y'iteka, ahubwo ni ukugira ngo abari mu isi bakizwe nawe. Yaje kugira ngo ukizwe. Akazi ko guhindura niwe, ntabwo ari wowe. Imana iguhe umugisha.